Yesu ashimwe uramutse neza uyu n'umunsi wanjye uyu n'umunsi wawe ukobera umunsi mwiza Imana iguhe umugisha kandi Imana ishimwe ko mubaramutse uwe nanjye turimo kugira ngo dukore icyo Imana yagambiriye ko tuzakora mu buzima bwacu Imana ishimwe kukurinda Imana ishimwe gushyira inyota mu mutima wawe yo kuba mu ijambo ry'Imana n'umugisha duhabwa n'Imana n'ubuntu bw'Imana ubwo buntu rero ufite wibutakaza nasanze umuntu amaze iminsi akunze ijambo ry'Imana yarakizeho gahunda yo kuryiga no kurisoma iyo hagize ibintu bicamo bigacamo umunsi umwe ibiri itatu cy'umweru bibiri akenshi kugira ngo yongere kubigarura biramuvuna niyo mpamvu ukwiriye kubirinda mu byo urinda nk'ibintu by'ingenzi biri mu buzima bwawe Imana ibigushoboze ugire umwanya uri fix ubanamo n'Imana yawe usenga wiga ijambo ry'Imana umwanya usettinga umugani w'ikinyarwanda cy'umunsi uwushyireho uvuga utaye amasaha niyo masaha yanjye yo gukoreramo ibi n'ibi iyo utayashyizeho buri kintu cyose gitwara umwanya wawe bikarangira urushye ufite ibitotsi unaniwe utabishoboye ariko iyo ufite umwanya washyizeho nk'uko iyo turi buhure n'abantu b'ingenzi ntabwo tuvuga ngo tuzapfa guhura dushyiraho amasaha hanyuma tukabyemezanya nawe rugira umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana wo kubana n'Imana wo gusenga uri wenyine hari umwanya wo gusengana n'abandi hari umwanya wo gusengana n'umuryango hari umwanya wo gusengana n'abera ariko hari umwanya wo gusenga wowe wenyine tujye gufatanya gusoma imigani igice cya 9 kuva ku murongo wa mbere bwenge yubatse inzu ye yabaje inkingi zayo ndwi abaga amatungo ye akangaza vino ye aringaniza n'ameza ye maze atuma abajabye arangurira ijwi ari aharengeye hose ho mu murwa atumuswa wese nagaruke hano abwira utagira umutima ati ngwino urye ku mutima wanjye kandi umwe kuri vino nakangaje mureke ubupfapfa mubeho mwabaswa mwe kandi mugendere mu nzira y'ubuhanga ahangaha bwengerageranywa n'umuntu ni nkuko twavuga ngo nukubimwe nuko bipersonifia ibyo ngibyo bibaho mu mvugo y'ubusizi mu mvugo y'imigani umusozi ushobora kugereranya n'umuntu ushobora kuvuga ngo imisozi ngigakoma amashyi kanezerwa ibindi nk'ibyo ngibyo nabwenge rero aravuga agereranyijwe n'umuntu ariko arahamagara umuntu wese wifuza ubwenge cyangwa se arahamagara ndetse n'abaswa buri muntu yumva yamenye byose arekeraho kwiga arekeraho gushaka ubwenge ariko umuntu uzi neza ko akeneye ubundi bwenge umuntu uzi neza ko mu buzima ari uguhora wiga yaba kwiga ijambo ry'Imana yaba kwiga kuba Imana yaba kwiga ubundi bumenyi busanzwe iyo umuntu azi ko abikenera ni nabwo abishaka ariko hari igihe umuntu yishuka akumva yamenye byose arahamagara rero ngo nimureke ubupfapfa mubeho mwabaswa mwe kandi mugendere mu nzira y'ubuhanga ngwino urye ku mutima wanjye kandi umwe kuri vino nakangaje ngwino urye ibiryo byanjye ibiryo by'ubwenge unywere vino z'ubwenge cyangwa se unywere ku masoko y'ubwenge mu yandi magambo iby'ubwenge bufite ubifate ubigire ibyawe ubyifuze kandi bizakugirira umumaro dukomeje ku murongo wa 7 ngucya umukobanyi abayikoza isoni kandi uhana umunyabyaha abayihamagariye ibitutsi ntuhana umukobanyi kugira ngo atakwanga ariko nuhana umunyabwenge azagukunda bwiriza umunyabwenge kandi azarushaho kugira ubwenge igisha umukiranutsi kandi azunguka kumenya ibintu biratangaje ariko birimo no kubabaza ukuntu ngo ntuhana umukobanyi kugira ngo atakwanga hakongera kuvuga ngo ucyaho umukobanyi abayikoza isoni mu byukuri hari umuntu ushobora kugira inama nawe bishobora kukuba ariko umuntu akavuga ati ibyo bintu simbyitayeho sinshaka no kubizumva n'ubuswa bukabije n'ubupfapfa bukabije ngo ariko ubwiriza umunyabwenge kandi azarushaho kugira ubwenge buryo umuntu ufite ubwenge hari ubwenge yagize niwe wunguka n'ubundi bwenge kuko amenya ngo nkeneye inama za kanaka nkeneye kwigira kuri uyu nguyu wambanjije imbere hari icyo namukuraho n'ibindi nk'ibyo buryo hari ubwenge butuma umuntu ashakisha ubundi bwenge ariko iyo umuntu yabuze namba byose abitera ku ruhande ntacyo bimbwiye ntacyo binyigisha n'ibindi nk'ibyo ngibyo Imana iturinde mwene ubwo buzima ku murongo wa 10 akavuga ngo kubaho uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge kandi kumenya uwera ni ubuhanga kubaho uwiteka ni ishingiro ni fondasiyo ni urufatiro rw'ubwenge kandi ibyo bintu ni ukuri nasanze ibindi bintu byose umuntu yagereka bifite ubwenge bifite n'umumaro hari igihe bisenyuka cyangwa se hari igihe ubwe umuntu wageze ku bintu by'umumaro byinshi agakora akavunika kuba kamazo akagira gute akagira ibikorwa bifatika ubwe n'ibyemezo bye bipfuye akongera kwisenyera ibyo bintu niyo mpamvu urufatiro rw'ukuri ari ukubaho uwiteka umuntu akaba yagerekaho iby'ubuhanga akagerekaho ibifatika akagerekaho rwose iby'ubushobozi bujya buboneka ku bantu hano mu isi ariko iyo fondasiyo atari uwiteka ibyo umuntu yaruhiye niwe wongera kubyicira kubaho uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge kandi kumenya uwera ni ubuhanga harimo n'ubuhanga ubuhanga ubundi tubukura mu ishuri tukabukura mu buzima bw'abandi bantu ariko kubaho uwiteka nabyo bitanga ubuhanga biha umuntu utigishijwe kumenya ubwenge biha umuswa kugira ubwenge dukomeje kuri 11 ngo ni njye uzakugwiriza iminsi nzakungura imyaka yo kubaho kwawe niba uri umunyabwenge ubwo ubwenge ni wowe ubwigiriye ku bwawe
kandi nukobana ni wowe bizibereraho ubwawe ni nge uzakugwiriza iminsi nkakungura imyaka yo kubaho kwawe niba uri umunyabwenge ubwo bwenge ni wowe ubwigiriye kubwawe hari je mu byukuri twa tuzi ko turimo dufasha imana ariko mu byukuri ibintu byose dukora turimo dushaka imana byungura twebwe bigirira umumaro twebwe iyo nashatse imana iyo nagwije imbaraga iteka ni ngewe bizungura niba uri umunyabwenge ubwo bwenge ni wowe ubwigirira kubwawe kandi nukobana ni wowe bizibereraho ubwawe niba umukobanye nubundi ni wowe bizagarukaho imana itugirire ubuntu ku murongo wa 13 hakavuga ngo umugore upfapfana arasakuza ni kirimarima kandi ntacyo amenya iri jambo rirasekeje ariko rira nababaje umugore upfapfana arasakuza ni kirimarima kandi ntacyo amenya uvuga ngo arasakuza batagombye gusakuza none bibiliya yase nkahi mushindura ibintu bitabye ngo ni kirimarima kandi ntacyo amenya yicara mu muryango w'inzuye ari ku ntebe aharengeye ho mu murwa agira ngo ahamagare abahita baromboreje mu nzira zabo ati umuswa wese agaruke hano abwira utagira umutima ati amazi yibwe araryoha kandi umutsima urirwa ahihishe uranyura ariko ntazi ko abapfuye ariho bari kandi abo yararitse bari mu mworera wikuzima uyu mugore upfapfana uyu mugore bageranje n'ikirimarima binarangira bigaragara ko ari umugore wa maraya kuko arimo aravuga ngo umuswa wese agaruke hano umuswa wese naza musange kuko umusanga n'umuswa ngo abwire utagira umutima ati amazi yibwe araryoha kandi umutsimwa urirwa ahihishe uranyura ibi byose biraganisha ku busambanye ngo ariko ntazi ko abapfuye ariho bari kandi abo yararitse bari mu mworera wikuzima imana ikurinde inama mbi inama zabaganisha mu nzira y'ikuzimu inama zakuviramo kurimbuka imana izikurinde kandi guha ubwenge bwo kujumenya ibihe ibihe ni reka tubyite nk'ibimenyetso hari signs hari ibimenyetso wabona ku muntu akavuga uti uyu nguyu dukwiriye kugendana uyu dukwiriye gutandukana uyu nguyu sinkwiriye gutindana nawe imana igiye guha kumenya ibyo bintu kutabimenya biba ari ubupfapfa imana iguha umugisha urakoze kwiga igitabo cy'imigani kandi kizakubwiriza inama nyinshi z'imigenzereze ugira umunsi mwiza urakoze kuba mu ijambo ry'imana